reka nizere ko gahunda zimeze neza nizere kandi kara amahoro nacyo bazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashimanya gasani wota meze neza ihangane nisi nubuzima rigiye nyine bibaho ko nino situbamo duhura nibitsitaza byinshi cyane arije ibyo duramo nabyo rero bituma umutima wacu utagwa neza se cyangwa se ntumere neza abari impamvu nyinshi cyane zidutera kuba tutamera neza utameze neza rero ihanganira ubuzima ariko nanone wegere nyagasani ube bugufi bw'Imana kugira ngo uturize muri nyagasani amahoro muri nyagasani yo rwose wababuze umubyeyi umuvandimwe umugore umwana amahoro muri nyagasani buriya araduhagije pase turashima Imana twese nge nawe murakoze cyane tutayishimye nawe ndi twashima utagushima ninde Utagushima yavahe utagushima nuahe Amen utagushima mana ninde utagushima nuahe utagushima yavahe utashima imana rero sinzi uwo ari we eh mu byaho byose duhere dushima ni kijambo rya rya yo ritubwira ya yego yego Ariko nanone turi abantu da hari igihe ibintu bitubaho tukajyana amarangamutima yacu kure ngira ngo harimo nabo yihakana Imana rimwe na rimwe nubwo ari amakosa ariko n'umubiri nyine hari igihe bibaho ko wugarizwa umubiri ukaba wakunaniza cyangwa se ibyo duhura nabyo mu buzima bikaba byakunaniza ariko ujye uba bugufi bw'Imana numva iyo jambo natangira mbwira abantu nawe nibyo nakubwira oya niko bimeze icyo nicyo cyambere kwa mashimwe yo tuba dufite ni menshi ariko ndimo ndagenda nyakusanya amashimwe na yawe ibihe bidashira o Yesu we tugushimiye byatubayeho byose tukuragije nibiri imbere o Yesu we shimi imana byatubayeho tugirageje nibiri imbere kandi nabyo twizera ko bigomba kugenda neza yego ndimbo ramuvande mwafite ngo urugo rwacu ruri mu biganza byawe eta sete tusi yego turamusoje na familia ye ta sete tusi na madame we mukamana Christine mama gitego imana iba umugisha muri byose yego pasika dutangira dusenga rero tunaganiriza abadukurikiye bashize bari kubunyishyuza bati pastor ko mwagiranye ibiganiro mukavuga ko muzamutegeza ijambo ry'Imana ati byahereye ndabwira nari myitegure rero mu myiteguro yuke ntago byoroshye kumufatisha ariko reka dutangire dusenga tuganire n'abadukurikiye data twese uwera wa Isiraheli imana ikomeye imana ivuga bikaba itegeka bigakomera nyagora ku ngoma turagushimiye imirimo n'ibitangaza ijambo ryawe ni rizima kandi data twese twizera neza yuko ari nta jambo uvuga ngo rihere amagambo y'abantu arahera ariko ijambo ryawe ni rihera ngwino uganze kandi utegeke icyubahiro n'amashimwe bikomeze kuba ibyawe uhere none kugeza iteka ryose tukweretse umuntu wese ugiye gukurikirana iki kiganiro uwiteka mwe nukibemo ntabarije ntabaruberi ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro ndagushimiye kubyumva no kubikora ufate kuri buri muntu wese data twese wari wihebye umuhe kunezerwa uwo wabuze umunezero umuhe umunezero kandi urwaye data twese umuhe gukira urwaje umuhe gukiza kuko mwami imana n'abari mu nzu z'imbohe nabo turabasengera twabibagirwa twibutse mwami imana abafite ibibazo by'amadeni twibutse ababuze akazi abambaye ubusa batagira ibyo kurya abo bose bafite ibibazo bitandukanye daimoni karande na kuzimu ibyo byose turabitesha agaciro mu izina rya Yesu Kristo urakoze guhora ku ngoma hora ku ngoma ingoma ni yawe nta wundi muyisanye nta n'umuza yisangira kandi ijambo rya ryatubwira muri Yesaya ngo nta kindi dushakaho sibye kukuramya no kuguhimbaza icyubahiro cyawe ntuzagihundi dufata amaboko dukomeze utadukomeje twagwa mwami imana utaduhagaritse nitwahagarara utatugendeshe nitwagenda utatuvugishe nitwavuga utatwiyeretse nitwareba utatwumvishe nitwakumva kuko ni wowe imana ishoboye byose urakoze kubyumva no kubikora dusenze twize mu izina rya Yesu Kristo riruta amazina yose amena amena
Yego. Bari mu nzimbo he nibuka Azaria. Azaria uramwibuka? Yego. Hari magerageye. Abana ngo umwaka utaha banza rwe bara postponing. Tumwe mu cyarwanda ngo utazizi narashatse azina rabyaye. Utazizi narasha? Narashatse azina rabyaye. Utazizi narashatse azina rabyaye. Yego. Akunde nihangane. Mwiteka abane nawe ya musange Imana ishoboye byose yego Mwiteka moreze yego message ikubwira ko umuntu akwanga hari kira gutwara mu buzima bwawe Yesu yaravuze ngo niba banga muzamenye ko babanje kunyanga niba bakubita maho niba batera amahwa babakubita maho muzamenye ko nabanje kuyakubitwa ibyo byose rero urwango rwabayeho kera n'urukundo rwabayeho kera rero urukundo rwazanywe n'Imana uhere muri Eden mu ngobyi ya Eden Imana ire mu muntu rwari urukundo kugira ngo umuntu abeho isi yari iriho ubusabusa ngo umucyo ni wazengurukaga ikirere cy'isi amazi yarazengurutse isi waho se twicaye hari amazi ariko Imana iravuga ngo umucyubeho umucyubaho rero mu byari mu byose nta kimwe kitaremwe n'Imana hanyuma ndibwira ko urwango rwazanywe na shitani nta muntu wazanye urwango wahabwa urwango rwazanywe na shitani shitani arushyira mu bantu shitani n'inzoka inzoka yinjiye muri Eva Eva abigeza ku mugabo birangira bose urwango rwinjiye agati y'umuntu na shitani niho urwango rwatangiriye kuva icyo gihe aho Imana yavuga ngo wa mugabo we uzajya urya wihyukiye kandi kwifuza ku mugore kuzaba ku mugabo kwifuza kwawe Eva kuzaba ku mugabo wawe kandi nawe wa mugore wo kubyara uzajya ubyara urushye uzahora ni wanzukawe nuhura n'umwana w'umuntu azagukumena umutwe n'umutanga nawe uzamucaga tsinsino so urumva ro rwango rwatangira muri Eden yego urwango rwabaye rwaje kubera shitani urwango ujya ugira umuntu ugira umuntu urwango bigenze bite baraka rero muri iyi si umenya ko umuntu akwanga umuntu nakwanga uzamuhishe kubizi nubi ntwari uzamubaza icyo akwangira kugira ngo amenye ko nawe wabimenye ariko Bibiliya iravuga ngo nimucoshomerana nimukamarane nimurakarana izuba ntirikarenge mukirakaranishe yego rero buriya urwango rwanjye igihe rubakure rwose kumva ngo nanze umuntu ushobora kugirana ikibazo n'umuntu kuko njyewe ntabwo njya mara umwanya munini igihe nkiri mu burakari cyangwa nyibabaye cyangwa ngire oya ibyo bintu rwose Imana yarabindinze yarabimbabariye hari bimwe bimbaho ariko ibintu byitwa kumarana intimba n'agahinda mu mutima ndakariye umuntu yeye ibyange birangira akanya gato nkuko ijambo ry'Imana rivuga ngo uburakari bwanjye n'ubw'Imana n'ubw'akanya gato nanjye nakanya gato kuko ndi umuntu mvuze ngo sindakarana bagiye kubeshyera Imana mvuze ngo simbabarana bagiye kubeshyera Imana ndababara ndarakara ariko kuko turi muri iyi si dufashije mu ntambara turi muri iyi si turabisi ariko tugiye kumenya ko iwacu ari mu ijuru rero aho ngaho ntegerwa n'inkozi z'ibibi nta burakari bubayo nta rwango rubayo nta baruzi babayo nta basambanyi babayo abo bicanye ntibabayo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi nta moka abayo so urumva nta bihugu bibayo urumva rero nanjye ndi umuntu ariko byose Pawulo yaravuze ngo byose ashobozwa na Kristo umuha imbaraga nanjye rero byose ashobozwa na Kristo umuha imbaraga yego Yesu ashobozwa na Kristo umpa imbaraga bwesheza no ubwa twari turi kuganira aha ngaho uri kumbwira uti nyine nanjye ndi umuntu nababara nk'abandi umuntu yandakaza nkarakara nk'abandi pasti igikorwa cyo gutegura ubukwe kigeze hehe igikorwa cyo gutegura ubukwe ubukwe n'ubukwe n'ubundi kuko ntitariki ntibiri buhinduke
buriya uzi cyahindura ubukwe hari ibintu bibiri bihindura ubukwe hari ibintu bibiri bya buhindura kimwe nuko umwe muri twe yabatakiri kuri yise iyo tariki yahinduka icya kabiri nuko haboneka igifungo umwe muri twe kuko buri yaribu nzukwe nza abantu ribu yafunze barabageni ubukwe tariki irahinduka ntabwo byibuka niba hari habaye imikibazo cyo mu mabanke iyo nkuru ntayo wibuka ibyo rero byose reka mvuge ngo witeka turenze icyo gikombe mu izina rya Yesu ariko njye nari nabonye nuko mu mukobwa yari afite umwana yarabihishe umukobwa yari afite umwana yarabihishe umusore none umusore abimenya bari kujya ku murenge aramureka umukobwa ajya ku murenge yisanga we wenyine ikindi cyabihindura uko mama yaba yapfuye cyangwa se mo kimwe nawe hari uwa maraso ye bugufi iyo tariki yahinduka igahindura ugundi munsi tukabimenyesha ku maradiyo n'amateleviziyo ngira ngo byamenyekana mu televiziyo zo murazifite rero ibindi byo ngo amafaranga yabuze ngo biki byabuze ibyo ntabwo byahindura kurongora byahindura itariki y'ubukwe rero nibwira yuko ubukwe burakomeje burakataje iminsi irakataje myitegurire hari soma nama rakorwa n'uyu munsi dufite inama kandi uramutse uyibuzemo byaba ari ibibazo bikomeye kandi ufitemo imirimo rero ndumva abantu baturi inyuma muturi inyuma reka vuge ngo abantu baturi muturi inyuma Imana iradushyigikiye umwuka wera waturi ari kumwe natwe Malayika Gabriel Imana yohereje Gabriel kwivanga muri ubu bukwe kubamo kuko ubukwe n'ubwera rero ikirwanya ubukwe n'ukwirabura shitani ntakijijwe ntazigera kizwa nta nubwo agira ubumuntu ntazigera agira ubumuntu kuko shitani si umunyabuntu shitani ntambabaza agira shitani ntagira ubumuntu kandi bibiri bavuga ngo umunyabuntu azabyibuha kandi umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba kandi uvomera abandi nabo azavomererwa ibyo rero shitani ntabikora shitani si umunyabuntu shitani ntavomerera abandi shitani ntavukira gukura abandi mu makuba shitani ntagira urukundo shitani yifuza ibibi shitani yifuza kwica rero abafite umwuka nk'uwo ni abashitani Yesu yaravuze ngo muri aba so satani ngo abana b'umucyo akora ibyo data sorry mazimisi ngira kubera mazimisi mu masengesho Yesu yaravuze ngo abana b'umucyo bakora ibyo data yishimira ngo ariko abana b'umwijima bakora ibyo umwijima Mateo 12:3-5 akavuga ngo umuntu mwiza havuga abantu babiri sorry akavuga ngo umuntu mwiza atanga ibyiza abikuye mu butunzi bwe bwiza tube dukeye nitwufite ariko dutanganya umutima mwiza nitwiza udutanganya umutima mwiza umuntu mubi rero ashobora kuba afite byinshi ariko agatanga umutima mubi ntagire icyo atanga agasohora amagambo amagambo mabi amagambo apfuye yo kwica abandi mu mitima yabo umuntu mubi icyasohora asohora amagambo yo kwica imitima y'abandi nuvuga ngo abari basohoye imbuto yo kubiba wa muntu mubi asohora amagambo atuma basubiza imbuto ntibayibibe kugira ngo itazera kugira ngo itazera izindi mbuto kandi Yesu yaravuze ngo gutangabizana umugisha kuruta guhabwa
ababi babarira bazasarura banezerewe. Mu giswere baravuga ngo wanaopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Wanaopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Kubwiye mpamvu rero kubiba binanira abantu benshi. Ariko iyo ubona abahinzi baranyumva neza, reba kugira ngo ufate igiti cy'umwumbati ukivunaguremo ingeri metero 20 santimetero 20 ushyire mu iyogi cyangwa mu ibimba ukizemo igiti kandi utegereje ko kizera imyumbati. Ntabwo uzi niba kizera cyangwa kitazera, ariko urabyizeye. Ufasha umwanya wo guhinga, ufasha umwanya wo kugura za mbuto bya biti by'imyumbati, ugiye kubishakaho bitarura biguze, uratemaguye ushyize mu butaka utegereje ko bizera. Ufashe umurima urawuhinze, ufashe ibiri 10 by'ibishyimbo ubiteye mu muringoti cyangwa mu miringoti ibiri utegereje ko bizera. Nuvuga ngo urabibye. Ufashe amasaka ubibye muri mu gikori, ababyita igikori ahasaruwe ibishyimbo ni mu gikori, urabibye ahasaruwe ibishyimbo cyangwa se n'ahandi runaka. Ufashe za mbuto z'amasaka uziteye mu butaka utegereje ko zizera. Nuvuga ngo rero uko nguko umuhinzi afata imbuto akayita mu butaka ategereje ko izakuba izindi nyinshi, izera izindi mbuto nyinshi kugira ngo agire umusaruro azagurishe, azarye, ahunike muri ubwo buryo. Niko nurekura amafaranga agatanga cyangwa urekura ubundi butunzi runaka, niko na agiye gufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi, niko nawe bimwungukira. Imana izana umusaruro mwinshi kuko yabibye mu butaka ategereje kuzasarura. Nuvuga ngo niba ufata ibishyimbo ukabijugunya mu butaka, ntuzi ko izuba rizava byange kumera, ntuzi ko imvura izagwa kugira ngo imbuto imere neza, ibyo byose ubikora wizeye, nta gutegereza ko ntuvugana n'ubutaka ngo rega ngo imvura izagwa hanyuma mbobere imbuto izamuke. Oya, no kwizera. Kwa kwizera rero niko gutuma umuntu arekura agatanga, utarebye kuri konti yawe, utarebye ibindi bibazo ufite, kuko nusohora imbuto akajya kuyihinga kuyitera. Abafite ibindi bibazo bikeneye amafaranga yakaba yagurisha ya mbuto akagira utundi tubaza kemura, ariko aravuga ngo byanga byakunda nkeneye gutera imbuto, nkeneye kunguka, nkeneye kubiba. Ukirengagiza ibindi bibazo wari ufite, ariko ukarekura imbuto ukayitanga ukayishyira mu butaka. Yesu yaravuze mu tumwa bwiza bwa Yohana, yaravuze ngo iyi shaka ritarabora ntirishobora kumera. Iyi mbuto y'ishaka itarabora ntishobora kumera. Rero hari abantu b'Imana, birasaba abantu ko basohora imbuto bakashyira mu butaka bagategereza kizamera. Niko n'abantu basohora ubufasha, bafasha abandi, bavomerera abandi, nabo bakeneye iyo mbuto kuyishyira mu butaka kugira ngo izamere ibagarukire. Murakoze. So rero ayo ni amaboko Imana yaduhaye, kandi amaboko ni abantu bose. Ubukwe si ubw'umuntu umwe, ni ubw'abantu bose. Kuko njye niba ndi umugeni, ntabwo sinaba coordinateur, ndi umugeni, sinaba best man, ngombe pare, sinaba marene. Umudamu ntabwo yaba umugeni ngo abe marene cyangwa ngo abamwambariye cyangwa ngo habe babandi bakorodena iby'ubukwe, abaseriveri, imodoka zitwara abageni cyangwa zitwara n'abandi, ibyo byose ni abantu babikora. Rero urumva ibyo kunywa kurya ni abantu babikora, ariko turashima Imana kuko ni Imana yihagije, kandi muri uko kwihaza kwayo ifata umutima w'umuntu ikamwemeza, ikamwereka ko akwiye kubiba imbuto kuri Niyonzima Claude kugira ngo uwo muntu nawe azasarurire ahandi ikindi gihe. Murakoze cyane. Ubukwe burakataje ni kuri uyu wa gatandatu. Ahubwo tubwire abantu ngo urusengero, kubera ko abantu benshi bagira n'imodoka zo hasi, ahagaragaye umuhanda ujya ku rusengero ni hejuru y'umuhanda urahabona kariyeri, hari ahantu hatengutseho ya Nyamata. So rero urusengero rwarahindutse ruri hano Kicukiro, itoro ryitwa Bethlehem. Bethlehem hano uruhande rwa hoteli Quality Hotel,
haruguru ya kaminuza ya Mount Kenya ya cyangwa se ishuri ryitwa Agasaro haruguru ya Agasaro uruhande rwa hoteli yitwa Quality Hotel naho ngaho yego pase ari zimwe mu mpinduka isaha ya samunani zuzuye zamanywa samunani zuzuye zamanywa zimwe mu mpinduka wumva cyangwa utegereje zizakugeraho nyuma yo gukora ubukwe impinduka hari zatangiye guhinduka irangamimerere cyanjye na mu divorce mu mistambutse ariko ngo bugiye kwirembo wasanga handitse ngo Marie married rero iyo ni impinduka ya mbere ubundi umugabo ndarisanzwe ndumugabo nubundi ariko tubwire abantu ko kuba umugabo atari kwambara ipantaro cyane ko umugore atari kwambara ikanzu cyangwa ijipo ahubwo hari bitekerezo bigendana no kuba umuntu yahiye hari impinduka yabayeho mu buryo umwe cyangwa se ubundi rero impinduka zizabaho nyinshi azabaye impinduka nyinshi cyane yandimo mfite imigambi myinshi kandi myiza nari navuze ngo kongera kuyobora itorero nitwa head wa church ntafite umugore nari navuze wapi nayoborwaga nanjye niyo mpamvu nari nkiri muri head kote ya church ntari nagira ariko ubu utuvugana church irademara mu mujyi wa Nyamata kabiri mama pasteur arahari uwo abadamu bazajya babwira ibibazo byabo buri hari ikibazo umugore atabwira umugabo icyo mu rugo ibintu nk'ibyo rero niyo mpamvu mama pasteur abaho ibintu mu buryo bwo cyangwa se ubundi kandi umugore wanjye ni umukozi w'Imana ni umugore ukunda Imana ukunda abantu ni umusosiyali dore yaranabyize biri mu nshingano ze ni umuganga so ibintu nk'ibyo ikindi hari byishimye kubwira ko bizahinduka bibiri ravuga ngo umunyarwanda avuze ngo mutwe umwe wigira inama yo gusara ngo ariko ababiri barutumwe bibiri kavuga ngo ababiri barutumwe kuko babona ibihembo by'imirimo myiza bakora so rero ndumva hirya y'ibyo imana ifite inzira zirenga igihumbi hanyuma muri zimwe cyangwa se muri zimwe muri social media wagiyeho hari amwe mu makomenteri y'abakurikira ibiganiro n'umuntu tuba twakoze ukabona umuntu aranditse ati uriya mugore azicuza ahuye n'ibyago bikomeye izo message kuzibona cyangwa nkawe utekereza ko umuntu ayanditse agendeye ku kintu kwa kubona n'uwo muziranye vis-à-vis ukeka kiriya message bivuye kuki Robert uva mu rugo utekereza kugiye ugiye ugere amahoro ariko ushobora kugera mu nzira ukanyerera cyangwa ugatsitara ntabwo wabiteganyije gutsitara mu isoko naho haba ibintu byinshi haba abaguzi hakaba abagurisha ibyo bagurisha hakaba babazi b'inyama by'amatungo hakaba n'ibyiyoni biza gutoragura amaraso hakabamo amabandi hakabamo n'indaya hakabamo ibintu byinshi bitandukanye hakabamo abacunga umutekano w'iryo soko no kuri kamera rero kuri social media harimo ingeri nyinshi harimo abatagirira harimo abafite indangagaciro harimo n'abatagira indangagaciro so buriya nubona umuntu ari mayibobo niyo asa n'uvuye mu mayibobo ariko hari ikimayibobo gishobora kutamuvamo uko yabagaho ubuzima yabagamo ari yazana imvugo zitandukanye uzumva umuntu avuga ngo ndagaswi abo ni babandi babaye mu muhanda ngo ndagaswi ukasanga umuntu w'umugabo aravuga ngo ndagaswi ugasanga ngo yewa ngo mani so imvugo mbese zitari zitaberanye n'umuntu runaka ibyo rero ntabwo twabitindaho ngo abantu bavuga ibi mu buryo umwe cyangwa se ubundi abantu bavuga ibyo bashatse kandi ntiwabuze umuntu kuvuga ibyo ashaka kuvuga hari abavuga ibyo bashaka kuvuga bakaruhuka mu mitima yabo hari n'abareba bagaceceka rero bene abo tubaha igihe
igihe kizatubwire ibihe biravuga kuruta umwanya umuntu abarimo rero abo tubaha igihe bazaruhira ubusa bazarushywa n'ubusa kandi washaka icyo bamuvugaho washaka icyo avuga kundi ntiyakibura ntabwo yakibura kuko mu buryo mu cy'amasubundi byo kuvuga biba bihari ku bantu kandi uvuga ushobora gusanga ari indaya ushobora gusanga ari umwicanyi ushobora gusanga ari umunyamoko we mu mutima aramubase ushobora gusanga ari mayibobo ushobora gusanga ari umujura ushobora gusanga yarananiwe n'urushako ahora mu rushako ushobora gusanga ari umugoma ari umugambanyi mu buryo bumwe ushobora gusanga ari umunyeshya ari mu mutima we so benabo rero abantu bari mu ngeri nyinshi hari n'abantu beza batekereza abandi ku byiza bifuriza abandi byiza bavuga bati tera imbere muzagere kuri byinshi bikomeye urugo rwanyu nirukabura amata ku ruhimbi ibintu nk'ibyo muragahaha muronka muragacuruza mutera imbere muragakorera imana muzagere kuri mu ijuru ibintu nk'ibyo muzagira impano z'Imana mu buryo bumwe cyangwa ubundi zidasanzwe muzahindura amahanga umurimo w'Imana uzaguke kuko mubaye umugabo na mugore so ibintu nk'ibyo barahari benshi rero bayifuriza abandi byiza hari n'abandi batifuriza abandi byiza rero benabo twavuga ngo ntabwo twakererezwa n'abadahambira urakoze cyane se n'undi bukwe bw'inyegeza ubwashize ukiva mu murenge twagiye tubona intambara z'amagambo zabiturutse kuba muhuje izina abapasiteri n'abandi bandi basanzwe nyine bivugira uko ibintu bisanzwe biri aho ngaho ukoze ubukwe wakemuye ikibazo cyawe na yombe kimeze gute ikibazo kimeze gute Ya kuri social media ati Pastor Claude ashatse nyina nyina ibintu nk'ibyo ibintu byonshi wimubeshira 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 rwose uvuga ko yateguye umukobwa nyuma yaho byajyarangiye uvuga ko yateguye umukobwa kugira ngo agusebye wa mukobwa yateguye uvuga ko ngo wamuriye amafaranga intambara nk'izo ntabwo amatiku nk'ayo yabamo Albert n'abantu bitegura gukorana ibiganiro nanjye nyuma y'ubukwe bagomba gutekereza ko bagomba kuza bahinduye umuvuno kubera yuko hari ibintu tugomba kurenga hari ibintu tugomba kurenga hari imvugo tugomba kurenga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi maze ikindi kintu ubuyongoye numveho byarakemutse yongoye nta kibazo dufitanye potere kandi abatekereza ibyabo mu mitima yabo bene abo ngabo rwose tubabwire ngo umuntu mwiza ntiyifuriza ikibi mugenzi we yifuza ikibi ku wundi umuntu mwiza avuga ibyiza biturutse mu karwa kiwe twavuze ijambo riri muri Matayo 12:35 umuntu mwiza atanga ibyiza muri ibyo byiza rero umuntu mwiza yifuriza mugenzi w'ibyiza ntabwo yifuriza mugenzi w'ibibi rero ishusho media nayo ituma ngo abantu bashaka hiti nanjye nari muri abo ariko navuga ngo igihe kirageze kugira ngo abantu tujye mu murongo tube rutayisire Bibiliya yavuga ngo twigane wa mutima wari muri Kristo Yesu uroje ntavuga ngo reka nigane umutima wo muri kanoni rutasire uri muri Dr. Kayisire uri muri Dr. Gitwaza Paul Apostle uri muri Apostle Mignoni n'abandi bakozi b'Imana batandukanye so rero reka nibwire nti mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu w'imbabazi wo kubabarira wo kwifuriza ibyiza bagenzi bacu uwo mutima niwo nifuza wo kubakira bagenzi bacu gufata mu mugongo bagenzi bacu gufata amaboko bagenzi bacu kuzamura bagenzi bacu tubifuriza ibyiza kugira ngo bazagere kuri bazagere kubikomeye uwo niwo mutima nova nifuza kugeza ubu ngubu yego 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 yego
cyane ahubwo nje mfite amaso yanjye zabararanganye nubwo zaba ndi mu ikote ry'umugeni hari amaso yanjye zabararanganyije ku bantu babiri muri sare ariko yongwe adatashye ubukwe watungurwa byagenda bite adatashye ubukwe ntabwo natungurwa kuko impamvu zibaho kwitugambirira nk'abantu ariko gusoza no kw'Imana none sabyutse yarwaye bituma atabasha gutwara imodoka navuga ngo yongwe kuko arwaye ngo apotre kuko arwaye ngo andaruze mu bukwe urumva agize ibyago se ntibikabeho navuga ngo kuki utanziye mu bukwe ibi impamvu zibaho ariko ibyo byose ntibikabeho mu izina rya Yesu rero nizera kazaba hari yarabimbwiye azahaboneka yamwe kazantwerera yarampamagara binyibwirira nta nurubuga mubana nurubuga rwitwa gutwerera pastor Claude ubona ko ariho kandi aravuga rero ndibwira ko nge navuze ngo yongwe na Saro ngo bagiye guhurira muri reception y'ubukwe niyo mpamvu navuze ngo kamera mfite amatsiko yo kuzareba kamera zireba I'm going to go to the house. Urumva rero ko nawe abaye umugarukira mana amusaba rero tayisaba batse kareka se namusezera cyatu za bwe papa bitagaza musezeranye oya eh ukubera iki oya se ni umudivantiste ariga bose saba navuye mu badivese akaba ujya muho muri chacha akajya muri chacha zindi za uzabaze papa bitagaza cyangwa baza potre nguti ko sarongo yari yarasezeranye muri leta gusa mu murenge mwirangamimerere rya leta akaba yabaye umugarukira mana wa musezeranya gusabye ku musezeranya akaba umugarukira mana nti wa musezeranya erega buriya umunyarwanda yaravuze ngo abantu bavi buzimu bagira umuntu kandi twese twabaye mu byaha bibiliya ivuga ngo twavukiye munsi y'ibyaha ngo mu byaha niho mama yambyariye Yesaya niko yavuze ngo kuko twese tumeze nk'ubushwambagara bwambaye ubusa hanyuma Pawulo aravuga mu byakozwe n'umwa 17:30 aravuga ngo iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije itegeka ko abantu bari hose ku isi yose bihana kuko ayo magambo yaravuze ahereye ku murongo wa 23 w'icyo gice Pawulo ngo ubwo ageze mu mugi witwa Atenayi aravuga ngo ubwo nageraga iwanyu nasanze icyapa cyanditsweho Imana itamenywa none nje kubabwira Imana izwi Imana rurema yaremye ijuru n'isi n'inyanja yashyizeho imbibi yashyizeho imipaka y'ibihugu imbibi z'ibihugu iyo niyo Mana nje kubabwira Imana rurema yaremye ijuru n'isi n'inyanja ibiriho byose rero hepfo nibwo yavuze ngo nuko iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije itegetse noneho ko abantu bari hose ku isi yose bihana rero Zakayo nawe tuzi ko yari umukoresha w'ikoro ariko yari umwambuzi yari umugizi wa nabi umunsi umwe umucyo w'Imana uramurasira umucyo uramurasira umwuka wera musanga ajya mu giterane Yesu yari arimo yurira igiti cy'umuvumo kuko yari mugufi cyane ariko se burandi mwareshya garube birashoboka ko tukareshyaga cyangwa nsumba biteye n'abantu bari w'icyo gihe we wasangira nansumbaga biteye n'abantu bari icyo gihe hanyuma Yesu ari mu giterane cy'abantu benshi Zakayuri igiti yifuzaga kureba Yesu kuko yaravugaga ati umwanya wanjye sinshaka kupfusha ubusa nasize byinshi nasize ubusambanyi indaya nazisize nari indaya nari umwambuzi nari umuriganya nari umwesikoro rero niba nafashe uyu mwanya nkaza kureba umugabo witwa Yesu ndashaka kumureba kuko ndi mugufi ndi fupi ndi mufupi ndi mugufi cyane bishoboka ndashaka kurira igiti aha abandi barimo baramureba bahagaze hasi genda uri igiti murebe mwitegereze neza
rero urumva ngirango ugibona president wa republika iyo agiye ahantu mu nama abantu benshi bafata inuze yigeze kugibwera mvura hariya mu murenge wa Jabana hano muri Gasabo ibishyimbo by'abaturage barabirasira ibangwa leta irabyishyura akare ka Gasabo karabyishyura kishyura abaturage kandi aribo babinyuzemo bajya kureba president wa republika urumva rero nibo babinyuzemo ariko babihinze ntabwo aribo babihagazemo ariko kubera ko abaturage babuze aho bahagarara kubera ubwinshi bw'abantu burira ibiti bagira gute bashaka kureba president wa republika niyo mpamvu buriya president wa republika abahagarariye imana mu gihugu hanyuma nurota president wa republika buriya uzamenye ko imana yabanye nawe yakugendereye urumva ariko nanjye irijo nta murose cyane bikomeye bigaragara ko imana iri kumwe nanjye kuko na irijo narifite agahinda kenshi ko mu mutima ndi mu masengesho mwe hari amasengesho hari ugusenga gusenga bisobanura gusaba noneho gusaba nyuma yo gusaba hari ugusaba hari no kwinginga wabyumvise ugusaba nshobora kugusaba mpume nyuma yo kutama nshobora kukwinginga rero kwinginga bisobanura gutabaza wabyumvise buri iyo umuntu yinginga abatabaza noneho ibyo bivuze iki rero yurose perezida wa republika ujyumenya nguraranye ujyumenya ngo perezida ujyumenya ngo imana iri kumwe nawe nurota nk'umugaba w'ingabo cyangwa se umusirikare ukomeye ujyumenya ngo Yesu ari kumwe nawe ibyo byose rero icyo twendaga kuvuga nuko Zakayo ageze mu giterane yuri igiti cy'umuvumo Yesu ararama reba mu kirere aravuga ngo Zakayo ururuka kuko uyu munsi nshaka kurari wawe abafarisayo n'abasadukayo nabanditse bariburanya mu mitima baribaza bati dorere uyu twari tuzi ko ari umuhanuzi nyakuri none uyu mwigisha atangiye kujya gucumbika ku munyabyaha hanyuma Yesu asoma imitima yabo aravuga ngo umwana w'umuntu ntiyaje gushaka igihari ahubwo yaje gushaka icyazimiye yaje gushaka ikitaboneka rero Zakayo yumvise ayo magambo aravuga ngo mwigisha uwo nambuye wese ndamurihakane yumva ko mu mutima we hacurutse hamanutse yumva araruhutse mu mutima hanyuma rero tubwira abantu ngo Yesu arashaka gucumbika mu mitima yacu arashaka gucumbika mu ngo zacu arashaka gucumbika mu rugo rwawe arashaka gucumbika mu kazi kawe arashaka gucumbika mu bana bawe arashaka gucumbika mu byo ukora byose Yesu arashaka gucumbika iwawe arashaka kurara iwawe ahubwo witeguye kumwicumbi wabyumvise neza iryo rigeranywa Yosefu na Maria bari mu nzira bagenda Maria afatwa n'inda Yosefu yasabye abantu aho Maria yabyarira asaba icumbi baramubwira ngo nta cumbi rihari nibwo Maria yafashwe n'inda indi imukoze Yosefu abona ikiraro cy'inka i Betlehemu hanyuma yerekezamo umugore abyariramo Yesu rero bivuze iki birasaba ngo ducumbikire Yesu mu mitima yacu tumwakire abi mu mitima yacu rero tumuhicumbi nuhicumbi Yesu nta kibazo kiranira mugenzi wawe nuhicumbi Yesu uraburi umukristo nuhicumbi Yesu ntuzagudboroka abagenzi bawe nuhicumbi Yesu kuko Yesu umunyembabazi nuhicumbi mu buryo umwe cyangwa ubundi ibidashoboka biraza gushoboka mu izina rya Yesu yego boroka hari umushuti wawe n'undi warufite mu pasteli kaze amatiko shaka oya nta matiko ndi witwa nabonye wakoreye amatiko yego mundi ndarupere nabonye wakoranye ikigusomere nanza n'ama matiko nabonye wakoranye ikiganiro na pastor Mutesi ariko uvuga ko nyine yari kuborotse mundi pastor tubwije ukuri impamvu nyamukuru yatumye Mutesi kuboroka ni iyi uzagenda uyimubaza niba utarakurikiranye ubusobanuro yatanze nge ntabwo mbufite uzagenda ubumusabe ntabwo mfite simbuzi yese kuborokora se nibura none se urashaka uragira ngo bikumarire ikiza Mutesi turavugana kuri telefone turavugana telefone turandikirana WhatsApp turandikirana turahamagarana none se urashaka kumenya iki kirenzaho ikindi ushaka kirenzaho ni iki
Nya ikosare warakoze kugera ku boroke. Uzagenda ubimubaze. Ariko rwa ikosa. Nakubajije uzagenda ubimubaze. Ariko gutwerera nta kibazo ko ikiganiro wagikoze ugatanga nimero ariko ngiye baba technicien baze kwishyira hejuru tujye tuzibona. Subira mu numve urimo uravuga buke ntabwo numvise subira uvuge numve ndigo abantu bari kugutwerera ati kandi zari kukubwira aba technicien baze kuzishyira hejuru ziye zigaragara za kuvugana n'aba technicien buriya rero umuntu umwe yaravuze muri bibiliya ngo uwiteka atakurengeye ntawakurengera uwiteka ataguhagazeho ntawaguhagararaho uwiteka atagufasha amaboko ntawagufata amaboko ataguhagaritse ntawaguhagarika atakwamamaje ntawakwamamaza ataguhaye ntawaguha rero kubw'iyo mpamvu twiringira uwiteka twekwiringira abantu igisubizo ngicyo yego bya byanyu byakemutse cyane no kwiherutse nabaza bari mu buke Tese yavuze ko ariko yarabisobanuye yavuze ko ari Marene wa umugore wa Imabure. Pastor Imabure ntuzi ko Pastor Imabure yakuye umugore hano kuri baraka wawe. Umurundi kazi. Umunyamerika kazi. Gose kuki batakubwiye kandi ari wowe mukobwa yaraturutse wawe. Umugore yaturutse wawe. Ahubwo se Imabure buri ya ntiyatubeshye. Ubushize ntiyavuze ko umugore bitakirimo. Atanga makuru kugira ngo ajye atanga makuru yose uwiteka abahire kandi azabagirire neza yego ariko satani ikintu satani nta kuko satani ntagaze imigambi yacu kuko satani akorera mu migambi twaye mu bwiye abantu si yo y'Imana barajya hehe kwijuru ritabaye imigambi y'abana b'abantu si yo y'Imana bose babireba bose babireba tuzashima imana bose babireba icyubahiro cyayo tuyihe bakireba tukiyihe babireba amen haleluya yo bose babireba azaba hari nakuragiye kurongora damu yakuye aha kuri baraka tv ariko jewe social media nta umugore wanjye ntiyavuye kuri social media bose batazanya n'utekereza ko yavuye muri social media buriya twe tugira ibyo twifuza tugasaba twe dusaba nkatwe ariko igisubizo cy'Imana gitandukanye n'ibyo dusaba yego Pastor dusoze ikiganiro rero reka tutumire umwuka wera azabe mu bukwe bwanyu Imana izigaragaza mu bukwe bwanyu hazabe ibi tandukanye n'iby'abantu n'abantu bateganya kuko umuntu we natsirira ko abantu baremwe abantu si beza hari uzaza mu bukwe aje kureba ikibi hari uzaza hazanywe n'ibyiza ni ibintu byinshi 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 ariko Imana izaganze kurusha ibindi byose mu bukwe bwanyu nicyo nkwifuriza nicyo nifurije n'udukurikira ngaho gutegura ibirori n'ibindi byinshi Imana igiganza mu byawe kurusha abantu ndetse n'ibindi byose murakoze cyane reka dusoze dusenga dena nimero yawe ubundi bindi Imana iduhana umugisha naho mu buke kwa gatandatu murakoze urakoze cyane Arubere Imana iguhe umugisha kandi Imana itanga umugisha kuri buri muntu wese udukurikiranye tubwira abantu bose ngo Imana ifite PS ahari PS y'Imana urwayi buragenda ari PS y'Imana wacitse ukuboko ufite ubumuga bwo gucika ukuboko Imana izina nsimburangingo nubwo katabara akaboko nyirizina ariko ari nsimburangingo Imana itanga hari nsimburangingo z'amaguru hari nsimburangingo za divorce hari nsimburangingo z'utarashaka hari nsimburangingo zo kugenda wicaye ukagenda uri mu modoko twaye hari nsimburangingo zo muri fiancage hari nsimburangingo mu buryo umwe hari nsimburangingo kuri konti ya banki so hari nsimburangingo mu kazi ukora rero Imana izane PS mu buryo umwe cyangwa se ubundi Imana iguhe PS gushumbushe iguhe PS icyo usaba cyose mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga Yesu Kristo ni Imana ifite PS umuntu ashobora kubura PS yaguha ariko Imana ifite PS ku buzima bwawe kandi iyo jambo title iyo nyito
muyifate nkankama barundi baruvuga ngo mufate nkankama iyo nyito imana ifite PS uzi ko umuntu ashora kuba babaye mu buryo mwe cyangwa ubundi yarakomeretse imana ikakuzana PS yo kukomora ibikomere ufite rero kugira ngo ibikomere bikira ryari nuvuga ngo ukomeretse ku mutima imana igomba kuguha umuntu umu harya numusukoro aha abasosiyare mani gomba kuguha umusosiyare ukomora mu mutima ukuganiza ukubwira amagambo meza mu buryo umwe cyangwa se ubundi hanyuma umushonji yomurwa no kurya uwambaye ubusa yomurwa no kubona ibyo yambara wa ufite umwanda ufite imbyiro yomurwa no gukaraba no kwisiga so mu buryo umwe cyangwa se ubundi rero utagira umugore yomurwa no kugira umugore utagira umugabo yomurwa no kubona umugore imana ifite PS mu buryo umwe cyangwa ubundi utagira akazi yomurwa no kubona akazi imana ikamuha PS akazi mwese tubifurize ibihe byiza umugisha w'Imana ntukabure kuba iwanyu mu rugo rwanyu mu kazi kanyu aho mugenda muryama mubyuka musenga hose imana izane PS mu buzima bwanyu mu buryo umwe cyangwa se ubundi inshuti abavandimwe mwese ntangire nshimira buri umwe wese kubitekerezo byiwe aduha ntangire nshimira buri wese uhagararanye na Pastor Claude Niyonzima ntangire nshimira buri muntu wese aherereye hose mu Rwanda mu Buganda Kenya Tanzania muri America Canada Australia mu bihugu bya Schengen ni mu Bwongereza hose ku isi yose mbasabira umugisha Mana turagushimye mu izina rya Yesu Kristo rifitiye imbaraga uwera wa Isiraheli uwiteka witwa ndiho kandi uzahora iteka ryose wa umugabo witwa umwami witwa Farao yabwiye Yosefu aravuga ngo abwira inteko ya guverinoma ye aravuga ngo twakura hehe umuntu umeze nkuyu uri mu mwuka w'Imana twakura hehe umuntu umeze nkuyu uri mu mwuka w'Imana umuntu umeze nka Yosefu wari uri mu mwuka w'Imana mana data twese uduhe abantu bari mu mwuka w'Imana udushyikirize abantu bafite umutima w'urukundo udushyikirize abantu bari mu mwuka wawe wera mana turagushimye kubyumva no kubikora tugushimiye imbabazi mwami Imana ijambo ryawe ni rizima kandi data twese nsengeye umurimo wawe abakozi bawe abashumba abapotere ababishop abarevera abapastoro abavuga butumwa abahanuzi bose ababikora babikunze bazagororerwa ndagushimiye Kristo Yesu kubyumva no kubikora uyu wese udukurikiranye kuri Baraka TV reka ahabwe umugisha nawe urakoze Kristo urakoze kubyumva urakoze kubikora kuko witwa ndiyo kandi uzahora iteka ryose sabye umugisha nize mu izina rya Yesu Kristo ko bikoretse amen Imana ibampera umugisha mbabwire ngo telefone ni 0782 851 1597 0782 851 1597 Baraka asanze mu rugo antunguye ntabwo namusubiza ibyo ngo subirayo ntakundi Imana ibampera umugisha mu izina rya Yesu amen turi kumwe nibwira ko tuzongera guhura kuri Baraka namba y'impeta nyuma y'itariki 20 nenye. Shalom, shalom.